ntago higeze havuga ngo amafaranga dutanga turashingira ku uko akarere gateye topografi ntago yigeze ishingirwaho uko wenda mvuge hano mu burasirazuba ibyo nibyo turabizi niko Nyamagabe hamubonyemo n'ikibazo ariko mwebwe mwafashe icyemezo muti ubwo Nyamagabe ari misozi miremire amafaranga 18 ku ijana tugomba gusubiza muri leta ntabwo turi buyasubize nyakuba cyanjye we mba nanumiwe none se urashaka kutubwira ko impamvu mutamukase umusoro mu byukuri duhuriza imibare tubwira hano bihuriye n'uburebure bw'umusozi koko nyakuba president ikintu navuga ngaha mu byukuri habaye nyine ayo makosa yo kudakata imisoro kubera buryo structure of work y'amashuri yari meza ariko ubu ngubu twagiriwe inama nyakuba president ikintu rwose twebwe twasaba imbabazi kandi twanakosoye nuko ubu ngubu ibyo mwakosoye ni byiza ariko ibyo twahombye bizagenda tagaruza umusoro ku nyongera gaciro wa 18 ku ijana utarakaswe ku nyemezabuguzi za ba rwiyemezamirimo utagaruza umusoro wa TVA utagaruza umusoro wa TVA ahangaha ikintu nababwira nuko mu byukuri twakoranye na Rwanda Revenue Authority dusaba rwiyemezamirimo kwishyura kwishyura iyo misoro itari yaragarujwe ahangaha habaye ikibazo cyane kijya mu gihe cyo kubaka amashuri iyo twakaga amashuri mu buryo budasanzwe twakoresheje yakorwaga mu buryo bwa community approach ariko harimo aba mirenge imwe n'imwe yiyambaje abantu bakatwa imisoro bagomba kwishyura VAT nyuma rero yo kubona ko aya makosa yabaye iyi misoro yarishyuwe imisoro yarishyuwe ariko ubu ngubu hari umuntu umwe usigaye utarishyura we wagiye gusaba mu Rwanda Revenue uburenganzira bwo kwishyura mu matranche ariko ubundi uyu muri warishyuwe honorable Murara executive nagira ngo nkubaze abantu batsindiye isoko barakora murabishyura nk'abantu b'impuguke nk'abantu mubishinzwe kuki mwabishyuye amafaranga mukayabaha yose mudakuyeho aya ngaya 18 ku ijana mwabitewe n'iki ahangaha nyakubahwa perezida wa komisiyo nuko mu by'ukuri aya masezerano yakorerwaga ku rwego rw'umurenge ku buryo kumenya ngo uko murenge urashaka kuba ku murenge wiyobora utari mu buyobozi bw'akarere erega niwe ushinzwe ubuzima bw'akarere turabayobora ariko mu byukuri icyo twari twabasabye natwe na steering committee ku rwego rw'akarere kuko nabo bagira steering committee bagira steering committee ku rwego rw'umurenge nayo twari twabasabye ko amashuri agomba kubakwa mu buryo bwa community approach wenda hakaba harimo umuntu ushobora kuba afite ubumenyi mu byanjye no kubaka agasupervising ariko hari n'igihe yaduhaye na foreman ku buryo yasupervising ayo mashuri ariko haza kuba mu ikosa rya bamwe bakoze ayo makosa batanga isoko ku bantu bakatwa umusoro wa TVA aha waranditse muri comment ngo ni mu karere k'imisozi miremire sicyo bivugo baruze ko ari uburyo bwa oriyani conventional ibyo rwose nta ubihakanye ariko wongera uti bijeri ntiyari ihagije siko byanditse mbesome cyangwa nawe urabifite ndabifite uti kubera ko ari akarere k'imisozi miremire urekera se wowe koko uragira ngo tubigere gute norabure Murara urakoze nyakuba cya ngira ngo mubivuga wenda urabyoroheje cyane nagira ngo nsabe executive w'akarere angire kuri page ya 30 tujyane noneho nuhagera uhuze ibyo wavuze byakorewe mu mirenge ubihuze n'ibi byanditse ahangaha ubihuze n'ibi by'imisozi miremire utubwire yuko abantu bakoreye mu misozi miremire aho batishyura 18 ku ijana cumi n'umunani ku ijana
iyo umuntu yakuriye ahantu habi iyo umuntu yakoze kuzuba no mu mvura ku manywa na nijoro bimwemerera kutishyura 18% ku ijana koko ariko ahangaha wenda mbihuje nibyo mumaze kongera ndetse n'imisozi miremire mu yagarutsweho ndetse yanditse muri iyi comment ahangaha duhabwa amafaranga yo kubaka ari amashuri ntabwo higeze havuga ngo amafaranga dutanga turashingira ku uko akarere gateye topografi ntabwo yashingirwaho uko wenda mvuge hano mu burasirazuba ibyo nibyo turabizi niko Nyamagabe hamwe twabibonyemo n'ikibazo ariko mwebwe mwafashe icyemezo muti ubwo Nyamagabe ari misozi miremire amafaranga 18% tugomba gusubiza muri leta ntabwo turi buyasubizemo ubwo Nyamagabe hari nabandi bafite imisozi miremire wenda kubarusha ubwo barabongeyeho nayandi ubwo aba mu bibaya bo ubwo Honorable Germaine nabonye asaba ijambo nyakuba cyanjye we mba nanumiwe none se urashaka kutubwira ko impamvu mutamukaso umusoro mu byukuri duhuriza imibaro tubwira hano bihuriye n'uburebure bw'umusozi koko wenda amafaranga niba tarahagije sibyo muyo mufite muri wahereza yego ry'umusoro sibyo muri wahereza ariko mugenzi wagera kubajije ngo ni mwibeshye nanye narifite urujijo urudukurira uti nitwibeshye kudakata umusoro wa Rwanda Revenue bihuye n'imisozi miremire y'iwacu dusubize ukore kuko nuwese yarashyizemo kwari ukugira ngo we anagufashe urebe ko wavuga ko wanibeshya hari ariko tubwiye ko nta kwibeshya iyo forumire yidukuriza ukeneye kubyumva twumve nuko umusoro uzajya ugenwa n'imisoro kwa president ikintu navuga ahangaha mu cyukuri habaye nyine ayo makosa yo kudakata imisoro kubera uburyo structure yo kubaka amashuri yari meza ariko ubu ngubu twagiriwe inama navuze ko nyuma kugirwa inama aya mafaranga yagaragaye ku butaka se TVA abari bafite companies registered kuri TVA ubu ngubu amafaranga barayishyuye ariko inshingano n'indu yifite yibanze inshingano mu byukuri ni twebwe noneze kuki mwimurira inshingano ku bandi ishugara kuzi nzaza mu isoko mu karere imisoro nzajya njya kuyishyurira oya ntago ndimo ndibaza amafaranga impamvu mutaya kase ariko ni komite nyobozi yabyemeje ninjyanama na kanama k'amasoko kabifashe mu mwanzuro ni wowe ubwawe ni minedike ninde waguhaye uburenganzira bwo kudakata umusoro wa leta kugira rwose ati narare bampa uburenganzira mu buryo bwanditse cyangwa twakoze inama dufite written paper tufata decision yo kuba tutakata uyu musoro nabyo tubimenye urwo rwego ruzabibazwe nyakuba president ha uburenganzira bundi ahubwo kubera ko amafaranga nabivuze ko amafaranga twaherezaga mu murenge kawe wishyura rwemeza mirimo bahaye iyo soko kandi bayimuri hatangaga hari steering committee ku rwego rw'umurenge yateranye ndetse murenge se ni budgeted institution bari bahawe uburenganzira bwo kuba bashaka abantu babafasha mu gihe amasezerano asavuga iki mu masezerano harimo iki nyakubahwa perezida ikintu rwose twebwe twasaba imbabazi kandi twanakosoye nuko ubu ngubu amasezerano mwakosoye ni byiza ariko ibyo twahombye bizagenda twakerereye kuyakata ariko ubu ngubu twarabikoze ubu ngubu twarayakase na byo navuze twakase mwayakase twasabye rwiyemezamirimo ba rwiyemezamirimo kwishyura aya mafaranga kandi mu by'ukuri ufite proof ko bayishyuye hariyo mfite wenda imwe y'uwishyuye bwa nyuma mfite kandi ahangaha ariko ubundi usigaye ni wa mwabwiraga wagiye gusaba uburenganzira ko yakwishyura amatranche